Under muri indirimbo God on the Mountain, Imana iba hejuru ku musozi irahirengeye, ni nayo Mana iba hasi mu gishanga iyo abantu bagize ingorane. Muri aka kanya rero nagira ngo mbasuze inshuti za radio Ishakwe. Murumva radio Ishakwe, ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC. Turi kuwa mbere tariki ya 25 Nzeri umwaka wa 2017, tukaba dufite saa yine z'amanywa n'iminota 10 isaha ya Washington DC, saa yine z'ijoro nako mumbabarire saa 10 z'amanywa n'iminota 10 isaha ya Washington DC, no kuvuga saa yine z'ijoro isaha ya Kigali, Brussels, Paris na Geneve, saa 3 z'ijoro n'iminota 11 isaha ya London. Tukanagira saa yine saa 5 z'ijoro isaha ya Helsinki muri Finland. Kuno munsi wa mbere w'icyumweru twahariye urubuga hirya no hino, inkuru nyamukuru tugiye kubagezaho, tugiye kuganiraho yaganje izindi mu mpera z'icyumweru gishize, ndetse ikaba yanatangiranye na kino cyumweru kuri uno munsi wa mbere. Ni inkuru irebana n'ukuntu Kagame akomeje gutoteza umuryango wa Rwigara, Rwigara Assinapol, umunyemari wari ukomeye cyane mu gihugu kuva mu ngoma yo hambere ya Habyarimana ndetse na nyuma yayo ku gihe cya FPR. Uwo Rwigara akaba yarahotowe ku manywa y'ihangu na FPR, yarangiza igakora itekinika, igakora amanyanga, ivuga ngo ikamya mugonze, kandi bitari nabyo, ngo umushoferi wayo yarahahamutse kugeza imyaka 2 irenga 3, ndetse uwo mushoferi ngo wari wahamutse akaba ataraboneka, ariko bakaba babona impamvu bahora bahinduranya buri munsi zo gutoteza umuryango we, by'umwihariko umukobwa we Diane Rwigara ndetse na murumuna we Anne Rwigara n'umufasha we Adeline Rwigara. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambu bashuhuje, mukaba muri kumwe kandi na Sixbert Musangamfura, umwe mu bagize komite nkuru y'ishyaka Ishakwe RFM, akaba n'umunyamabanga mukuru waryo, hamwe na Jonathan Musonera. Nagira ngo rero mbafungure mikoro niba muriho munyumva bavandimwe Jonathan Musonera nawe Sixbert Musangamfura, noneho mube mwasuhuza abariho batwumva. Mbereye kuri Sixbert Musangamfura, waba uriho unyumva muri kano kanya? Mikoro irafunguye. Murakoze bwana Yozefu Ngarambe, muranyumva neza? Ndakumva neza cyane. Ndagira ngo mbashimire ko mwahaye urubuga muri iki kiganiro, nanjye nkaba ngira ngo mbonireho nsuhuza abanyarwanda bumva radio yacu, radio Ishakwe, ijwi ry'Ishakwe, Rwanda Freedom Movement. Nkasuhuza n'abandi bose mbese baharanira guhindura ibintu mu Rwanda tukagira igihugu twese twibonamo. Ndasuhuza n'abandi bantu bose bumva ikinyarwanda bashobora kuba bariho bakurikira iyi radio, cyangwa se bashobora kuzumva n'iki kiganiro bagikuye ku mbuga nkoranyambuga cyangwa se n'ahandi hose. Nabo ndabasuhuje. Ndasuhuza kandi na mugenzi wacu Jonathan Musonera, nawe turi muri iki kiganiro. Murakoze. Urakoze cyane muvandimwe Sixbert, uri umunyamabanga mukuru w'ishyaka Ishakwe RFM bisubiremo, ukaba ndetse uri no muri komite nkuru y'iryo shyaka. Noneho Jonathan Musonera, nawe uri umunyamabanga mukuru wungirije w'ishyaka Ishakwe RFM, ukaba no muri komite nkuru y'iryo shyaka. Nagira ngo ufate mikoro usuhuze abari batwumva. Jonathan, mikoro yawe irafunguye. Sixbert, ndagira ngo rero mugenzi wacu Jonathan ari muri studio, nawe ndamubona muri studio. Nanjye nuko
nanjye ndamuruzi gusa sinzi impamvu atariho avuga, sinzi ingorane. ubwo ashobora kuba agize akabazo ka tekinike, turamutegereza ashobora kuba agize akabazo ikiganiro. ka tekinike. Reka tube dutangiye wenda ikiganiro, ashobora kuza kuboneka. nk'uko rero twatangiye tubivuga muri kino kiganiro, Kagame akomeje gutoteza umuryango wa Rwigara. Rwigara umunyamari mukomeye, umushoramari ukomeye cyane, uzwi kuva ku gihe cya Habyarimana, akaba ndetse yarasanze uwo muryango w'inkotanyi akanawufasha cyane. ariko rero nk'uko buri wese abizi, inyiturano ya ziriya nkotanyi, inyiturano ko ya Kagame wabohoje iryo shyaka kuko ryari rifite imigambi myiza, inyiturano nyine ni akaga gusa kuri benshi, bimaze kubera benshi. ariko n'uwibwira ko uyu munsi bitaramugeraho, yarakwiye rwose gutangira gukenga, agatangira gusanga abarwanya, abagomba gukuraho iriya ngoma mpotozi. nyuma rero yo guhohotera Asina Paul Rwigara, yo kumuhotorana kose, kumuhotera baramuhotoye, nyuma yo guhohotera igihe kinini no kumuhotora, Asina Paul Rwigara nyine we yitabye Imana. Umuryango we urababara birumvikana, ariko Kagame ntiyawuhaye amahwemo, yarawutoteje, arawusenyera, asenya hoteli y'uwo muryango kandi ku Kamama. Akomeza kuwugaragaza agati ku buryo bwose, ku buryo n'ubu ngubu rwose bikiri uko. Tukaba tunaherutse kubyamagana hano kuri radiyo Ishakwe. Kuri wa gatandatu tariki ya 23 umwaka, muri kuno kwezi kwa 9 turimo, no kuvuga ko hashize rwose iminsi 3, polisi yafunze byeruye noneho Diane Rwigara na murumuna we Anne na mama we Adeline. Kuki rero bafunze kuri iyo weekend buri wese yabitekereza, kuko iyo weekend yitangiye kenshi ibinyamakuru biba bitavuga byinshi, biba biri mu bisa n'ibiri mu bihuko bivuga amakuru make cyane. Ntekereza ko ari cyo babariyeho nyine bakamufunga kwa gatandatu mu kagoroba, kugira ngo nyine babone umwanya wo gukora amabi uhagije, abantu barangariye weekend. Uno munsi rero kuwa mbere tariki ya 25 z'ukwa 9 2017, polisi yadukanye mu binyamakuru bya FPR-DMI amajwi igerageza kumvikanisha yuko ari Adeline n'umuvandimwe we Tabita Gwiza, bavuga nyine ku mpungenge bari bafite ngo z'uko umukobwa wabo bombi mu by'ukuri, Diane Rwigara, ngo ari mu bintu bya politike, ngo ibintu byo kurwanya ingoma, ngo bishobora kugira ingaruka kuri we no ku muryango wose. Ibyo byasohotse hirya no hino mu binyamakuru bya leta y'agatsiko, ariko by'umwihariko byasohotse rwose rugikubita mu kinyamakuru Igihe. Ikinyamakuru Igihe cyavuze ko ngo ari ibintu bakuye kuri WhatsApp, ngo ni ibintu ngo bakuye kuri WhatsApp. Ikindi cyo ngo babikuye kuri WhatsApp, yego, ngo ni ibiganiro bagiranye mu mwaka wa 2016. Umuntu akaba yakwibaza atese muri iki gihe bamaze iminsi bafitira ngo ko yarasinyishije ngo abantu bari tariho, bakageza ngo abantu bapfuye, bafitira bahora bahindagura ku mugani we, nk'uko abivuze ejo bundi abibwira abanyamakuru mpuzamahanga. Icyo gihe cyose kuki batabizanye, kuki babizanye uno munsi? Ikindi cyo WhatsApp babasha kuyijyaho gute? Ko ibyo bintu bisa mu by'ukuri no gutera abantu ubwoba, bababwira bati ntimuzongere kuvugira kuri WhatsApp, kuko dore twafashe Mukarwigara Adeline Rwigara, tufata ariho avugana na murumuna we Tabita Gwiza. Mu yandi magambo rero nagira ngo rwose inshuti tugiye kuganira, no kuvuga Jonathan na Sixbert warahari yabonetse, Jonathan nawe ari buboneke, tunibaza impamvu wavuze ngo kuri WhatsApp ngo niho twabivanye. Niba atari iterabwoba, WhatsApp bayifiteho ubuhe bubasha ya polisi ari ya ziyantera hamwe zo mu rwego rwo hejuru, ku mugani wa Madame Adeline, ko yabwiye ati mwantera hamwe mwe z'ibisambo gusa. Ibyo rero nibyo yego murakoze bwana Ngarambe. Ni yego ko nari mbonye musonera, mwareba niba ari mushizi akaba twumva. Jonathan wari ho twumva?
Jonathan nanjye ndamuruzi rwose na mikoro irafunguye ariko sinzi impamvu atariho abasha kuvuga. Mwafunga mikoro ye aho ngaho tukareba. Reka nyifunge hano ndebe. Jonathan uratwumva? Uretse gato irifunga. Irifunze ubu ngubu. Hagati aho ubwo naba nsubiza ku kibazo mwari mubajije, ikibazo kijyanye na biriya bavuga ngo polisi yari yarafashe ayo majwi ngo yekuye kuri WhatsApp ngo muri kiriya gihe. Icya mbere ni uko ubushobozi bwo ngo bafate ariya majwi kuri WhatsApp ntabwo ubwo bushobozi babufite. Icyo gihe na WhatsApp no muri iki gihe abantu bayikoresha bose barabizi ko nayo ubwayo hari akantu igenda ishyiramo ivuga yuko ubutumwa buyinyujijweho buba bufite ibanga rikomeye. Ariko rero nanone kubera ko ibyo amatelefone n'ibindi binyura muri za seriveri kandi zicungwa na leta, kuko leta ikora kuriya, iyi leta y'ingenza koko ishobora gukoresha amayeri menshi ku buryo ishobora kugira utuntu igenda itoratora. Icyo navuga kuri biriya, icyo nabivugaho ni uko kuba ubwabyo bavuga bati muri 2016 nibwo twabifashe nyine tubikuye mu makuru, mbese ni ukuvuga ko babumvirizaga icyo gihe, kandi mu by'ukuri ibyo bakurikiranyweho ubu ngubu, ibyo babarega ubu ngubu, icyo gihe nkurikije ibyo bariho batangaza, icyo gihe bari batarabibarega, ku buryo rero kuba bari barabashyizeho n'izo ngenza bafite n'ukuntu babumviriza buri gihe, ni icyerekana ko umugambi wo kubatoteza ari umugambi muremure. Ni icyerekana ko kwica Assinapol Paul Rwigara no kumusenyera byari bimwe muri gahunda ndende kandi igikomeza. Kuba rero aya majwi yasohotse ubu ngubu njye ntabwo byantangaje, byanyibukije igihe bakwirakwizaga amafoto y'umwari Diane Rwigara bamwambitse ubusa. Nabyo ari ibintu by'amafoto byaje kugaragara ko amafoto bagiye bakata bumekeranya. Hari ubuhanga abantu bakoresha bakabikora, kuko nyuma y'iminsi nk'ibiri twabonyeho umwana wa Paul Kagame nawe ameze uko nguko, ndetse n'abandi, ku buryo rero ubwo buhanga bwari bwakoreshejwe n'abandi bagaragaje nyine ko ari ubuhanga bwo gufata ibintu bagakatakata bagenda bomekeranya, kugira ngo babone uburyo bwo guharabika uwo bifuza guharabika. N'ariya majwi rero nayo ubwayo nagiye numva, nkurikije amakuru nagiye numva ariya Jonathan Musonera kuri Skype. Jonathan wavuga tukakumva, mbabarira gatoya 6B turebe niba Jonathan dukoresha Skype yakumva. Jonathan uraho? Murakomeye bwana Joseph? Umeze neza Jonathan? Ugenda kumva neza? Uriho uramwumva neza 6B? Ndamwumva neza. Yego noneho wakomeza 6B. Navugaga yuko rero nkurikije amakuru nakomeje kugenda numva, nagiye numva yuko ari amajwi y'amiganano, cyane cyane ibiyavugwamo, wenda ubwo turaza kugira kubisesengura tubiganireho, ariko numvise ko ari amajwi y'amiganano, kandi akaba ari n'amajwi agamije mu by'ukuri kwerekana abantu leta igiye kwibasira muri iyi minsi yitwaje ariya majwi. Hari abagiye kwibasira, kandi kuba bavuga ko bafite kuva muri za 2016, ni ukuvuga ko bamwe muri abo bantu bagomba kuba ubu ngubu mbese barahakomeye. Hanyuma ikindi kigaragaramo ni uko nyine hari icyo kintu cyo gutera abantu ubwoba kugira ngo birinde WhatsApp, bumve ko WhatsApp nyine DMI ari yicunga, ko WhatsApp DMI ari yicunga mu Rwanda. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ni ukugira ngo berekane yuko koko abo bantu ari babi cyane, ko bakwiye gufungwa bagatotezwa, bityo kandi bakirengagiza yuko niyo byaba ari n'ukuri, umuntu uvuga ati ubu butegetsi burakora nabi bukwiye kuvaho, uwo muntu ntabwo ari mubi, kubera ko no mu bihugu byateye imbere abaturage iyo hari ibintu leta ikora nabi, abaturage ubwo bushobozi bwo kuvuga bati iyi leta iradukorera nabi ntabwo ari
bushobozi nibwo butuma ubutegetsi bwo mu bihugu byinshi cyane bukomera, noneho ugasanga n'abaturage bafite uruhare rukomeye cyane mu mitegekere y'igihugu cyabo. Ni kuvuga ngo abantu ngo DMA yarabumvirije ngo bariho bavuga yuko ngo badashyigikiye leta, ngo bifuza ko iyo leta yavaho hakajyaho iyindi, bakavuga ko ari icyo bafungira abantu. Icyo ngicyo ni urukozasoni. Ikindi nanone ariko ibyo polisi y'u Rwanda yakoze, muribuka igihe abarinda Perezida Kagame bajyaga kwa Rwigara bagakubita bakagira abantu intere bakabashyira ku mapingu, bakabamaze icyumweru bafungiye mu nzu abantu barabuze aho bari, nyuma bakagira ubwo babajyana bya Nyirarureshwa mu bugenzacyaha, nyuma yaho bakajya babazana mu rugo bakabajyana nanone bakabajyana mu gitondo bakabagarura mu gicuku bwenda gucya, bakongera bakabajyana gutyo gutyo. Itotezwa bamaze iminsi bakorerwa ririya ntabwo bigaragaza ko iyo polisi ari polisi ifite imikorere myiza ikwiye gushimirwa, ku buryo yanavuga ngo yakwitakuma ngo babonye ibintu ibi bagiye gushingiraho kugira ngo babone uko bashyira ku munigo abo bashaka kuniga. Biriya rwose ni urukozasoni, ni bya bindi by'itekinika tumenyereye, ku buryo rero kuba bashaka gutanga abagabo ngo dore noneho uko bimeze, dore icyo tubahoye, biriya ni urukozasoni, ni iterabwoba tumenyereye mu Rwanda. Reka no kwiharira ijambo, ibyo yenda gusesengura iryo jambo turaza kubigarukaho. Ndagira ngo ubwo na mugenzi wacu Jonathan Musonera ahari abonetse aze kugira icyo abivugaho nawe. Murakoze. Urakoze cyane umuvandimwe Sixbert. Ari Diane Rwigara, cyane cyane umubyeyi we Adeline Rwigara yarageze abwira abapolisi nyine bari mu ikinamico, bari bavuga ngo baje ngo gutera inzu no kuyurira no kuyisenya, kubafata ngo kuko ngo banze kwitaba. Abandi barabashwishurije bati twari kubitaba mudufunze, ndetse mwaraturagije garde presidentielle, ubundi takagombye kugira umwanya aho ngaho. Ati nimureke kubeshya, ati mwizaniye abanyamakuru reka tubakoze isoni tubabwire, mwamabandi mwa nterahamwe mwe zo mu rwego rwo hejuru, nako zo mu rwego rundi niko bavuze. Ati mwabicanye mwe, ati mwabajura mwe, ati kuko baranibye. Mu yandi magambo rwose ntabyo batavuze. Abadamu n'intwari cyane, barangije barabajyana, ariko isi yose irabamenyera bota. Ejo bundi ndetse Diane Rwigara yabashije kuvugana n'ibinyamakuru nka za France 24, ababwira ukuntu babayeho nabi cyane. Wagira ngo hari n'ibyo byatumye noneho bahimbaye maye yo kubahagarika burundu no kubabuza kuvuga. N'ubundi bari barabuje kuvuga, ariko noneho baravuze bati turabafunze noneho rwose bya nyabyo. Noneho bucya uno munsi ubwo hari kwa gatandatu babikora, mu gihe nyine ibinyamakuru biba bidakora, ibyinshi bidakora. Noneho kuwa mbere bazinduka nyine bashyiraho ayo majwi. Jonathan rero wumvise uko mugenzi wacu Sixbert amaze gusesengura iby'ayo majwi. Cyambere cyo biramutse ayo majwi anabaye amajwi tuvuge yabo ngabo bavuga, icyambere cyo sine ya Diane aramutse anabaye ne ya Diane kuvuga ngo ngomba kurwanya ingoma ikavaho, ni uburenganzira bwe. Nta n'igihe yigeze abihisha yuko agomba kurwanya iyo ngoma ikaba igomba kuvaho, kabone n'ubwo iyo ngoma yagize ubwoba ikanamubuza kwiyamamaza. Jonathan rero nagira ngo ugire icyo wongera ku byo mugenzi wacu Sixbert amaze kuvuga, noneho tuze kwinjira no mu bindi bibazo umuntu yakwibaza, tunagerageza gushaka ibisubizo, cyane cyane tunibaza mu by'ukuri ikihishe inyuma y'ikinamico mbi cyane ya giswa ya Kigome. Birumvikana ko ubugome bwara ufite, ariko n'ubuswa rurageretse. Twibaza tutahubwo niki babundikiye, niki leta y'agatsiko ibundikiye. Jonathan, ijambo ni ryawe. Urakoze muvandimwe Joseph, nshimire na Sixbert umaze gusesengura imikorere igayitse y'aba bicanyi. Ndagira ngo mbere y'uko ngira icyo bivugaho usuhuza abadukurikiye, kandi ufate mu mugongo bikomeye mu muryango wa Rwigara ukomeje gutotezwa by'urukozasoni nyuma yo kwica Rwigara Sinapol wari umukuru w'uwo muryango. Hakaba hakurikiyeho gutotezwa umupfakazi yasize n'imfubyi yasize.
mu buryo bugaragarira isi yose, mu buryo bubabaje, mu buryo bukoza umuco nyarwanda isoni. Ndagira ngo mu by'ukuri abakurikiye iki kiganiro twifatanye muri aka kababaro n'aba bavandimwe barimo, kandi duhagurukire gushaka icyo twakora kugira ngo turenganure abarengana. Tumaze igihe ibintu tubivuga, tumaze igihe tuvuga byinshi mu karengane abanyarwanda bagira, ariko mu by'ukuri ni agahomamunwa. Ni ukwerekana ko Kagame na DMI bari mu rwego ruhanitse mu bugome bwuzuye bw'ubuswa bwinshi, aho rugenda rureshya ko ngo rufite abagore benshi ngo muri leta, mu myanya ya guverinoma, mu nteko ishinga amategeko no mu yindi mirimo, ariko hakaba hadashobora kugira n'umwe wamagana ubu bugome n'ubunyamaswa buteyeho. Aho iyi leta y'agatsiko ivuga ngo yakijije abacikacumu, ngo ibasha kubasubiza ubuzima, nyamara kandi ari ibinyoma byambaye ubusa, ahubwo yarimburishije abatutsi muri rusange. N'uyu munsi wa none abacitse ku icumu irabagaraguza gati, yica umwe ku wundi, ibatocaringa imbere y'abandi mu buryo bubabaje. Mu byumweru bibiri bishize twakoze ikiganiro kuri ubu bugome bugenda bugirirwa abacikacumu bya jenoside, cyane cyane twibanze ku banyakibuye duhereye nyuma ya 1994, itotezwa ryabo n'ubugome bwari bwihishe inyuma y'iryo toteza ryo kwica bamwe, abandi bari muri leta bakamena bagahunga. Rwigara wari warabaye intwari akaguma guhangana n'iyo leta mu maso yawo buhoro buhoro, nta n'icyo yigeze n'abatwara mu by'ukuri, ariko yanze guhunga kugeza aho bamwishe, kugeza aho bamusenyeye, kugeza aho bahutse umuryango. None mukaba isi yose ibona aho bagejeje uyu muryango kubera umwana w'umwari wahagurutse akavuga ngo ngiye kwiyamamaza kuba perezida, uretse ko mu by'ukuri atari nacyo nibaza ko gikomeye cyane, kuko nk'uko nabivuze ubushize ntabwo bishe se kubera ko yari yiyamamaje. Kandi mu by'ukuri Rwigara ni umwe mu bantu b'abaterankunga bateye inkunga FPR mbere y'uko itangira urugamba na nyuma y'uko kujya mu rugamba inarurangije. Ariko abakorera FPR mu by'ukuri igihembo cyayo cyangwa se Kagame DMI, ibihembo byabo baguhemba kukwica cyangwa ukameneshwa mu gihugu ugahunga. Hari abatutsi benshi bahunze b'abaresikape, hari abiciwe mu gihugu, hari n'abo bakurikira hanze kwica. Impamvu mvuga cyane ku baresikape ni uko ubu ikibazo kizingiye kuri bo cyane muri ibi bihe bikomeye. Iri kinamico rero batangiye gukina nta gitangaje kirimo, kuko bamaze iminsi babitegura, bifite isano mu by'ukuri n'ibimaze iminsi bitegurwa, ari naho bashaka kubihuza n'abari muri opozisiyo hanze, cyane ko harimo bamwe mu bafashwe bari mu gihugu, ari naho muzabona ko bazanabihuza n'abantu bafashwe bo muri FPU. Ibi byose mu bihe bizaza muzabona ko bazabihuza, babikoremo urubanza rwo kwita ngo ni umutwe ngo baba bashaka
kurwanya leta ariko kunenga leta ibyo utemeranwa nabyo n'ibikorwa ikora no kuyirwanya ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye. Diane yagerageje kunenga leta yerekana ibitagenda yerekana ko ashobora no kubihindura akiyamamaza akaba perezida. Nta na hamwe yigeze agaragaza cyangwa se ashinga umutwe w'intambara urwanya leta, dore ko afite n'uburenganzira abona bidashoboka ko inzira y'amahoro yananirana umuntu yanabikora, ariko rero ntabyo yigeze akora kuva yiyamamaza. Ntabwo ibi birego bavuga ngo babibonye ngo aya majwi bayafashe ngo muri 2016 ni ibinyoma bagombye kuba barabizanye mbere y'uko yiyamamaza bakanagaragaza ko ari umwanzi w'igihugu, na nyuma y'ikinamico ry'amatora ntabyo bigeze bagaragaza. Babigaragaje uyu munsi mu binyoma by'abantu bivugisha kandi bavuga ngo ni ibiganiro bagiye bagirana. Ni gute umuntu ashobora kugirana ikiganiro n'undi akamara iminota 8 ntawe umusubiza? Iri kinamico rero turabimenyereye, bo icyo bagamije ni ukugira ngo babone icyo babeshya abantu, babeshye amahanga, babone uko barimbura uwo muryango bafite mu maboko, ariko babe babizi ko babica babakoresha ibyo bifuza kubakoresha, ariko ingaruka zibari hejuru, byanze bikunze bizabagaruka kuko iyi migambi mibisha barimo bategura cyangwa se barangije no gutegura, barimo bagerageza gushaka uburyo gusa babona ibyaha kubashyira mu nkiko no kubafunga, amaherezo yabyo byanze bikunze bizagaruka iriya leta na DMI na Kagame wanyu. Wenda nabahagarariye ahangaha gufungira mu bibazo nyamukuru twibaza, wenda nabamusubije ijambo bwana Joseph. Urakoze cyane Jonathan, urakoze cyane rwose. Hari ibintu byinshi uvuze, ariko nagira ngo ngira akantu mbere kugira ngo tujye no mu bindi bibazo ngira ikintu nkwibariza. Mbese ibuka ubundi ishinzwe rwose kurengera abacikacumu, ngira ngo ujya wumva iyo hari umuntu upfuye w'umututsi wacitse ku icumu bihutira kuvuga yuko yishwe n'interahamwe cyangwa abacengizi cyangwa abantu nk'abo ngabo. Rwigara Asina Paul, umuntu ukomeye cyane wanagize akamaro rwose, yakagirira u Rwanda, yakagira n'abo bacikacumu, umunsi yishwe bunyamaswa ku manywa y'ihangu ntawigeze agira icyo avuga. Umuryango utotejwe, izo zayibuka n'ibindi bizishamukiyeho ntacyo twumva. Ibyo urabitekerezaho iki Jonathan? Nawe uri umucikacumu w'umututsi, ibyo urabitekerezaho iki? Ejo bazaba bariho bavuga bati Bisesero habaye ngibi abantu birwanyeho, abo ni n'abasesero Jonathan. Ibyo urabivuga iki Jonathan? Umuvandimwe Joseph, nagira ngo mvuge ko nanabisubiremo, iki kiganiro twagikoze imyaka myinshi tuvuga ko ibuka itabaho. Ibuka ubu ni ishami rya DMI ikora ibyo DMI na Kagame bashaka. Ibyo rero ntabwo nabitindaho kuko ntayibuka ibaho. Ibuka iheruka igitangira mu myaka ya mbere ya 1996 na kane, nyuma aho bamaze kwishimukira ntayibuka ibaho. Niyo miryango yindi wumva ntabwo ibaho, n'abantu b'ingaruzwamuheto b'imfungwa bameze babagwa amanywa n'ijoro, bakuramo abo bashatse bakica uko bashatse, abandi bararuciye bararumira kuko barabahahamuye rwose. Mu by'ukuri kurenganya abacikacumu bari mu gihugu, ubona abantu bakomeye mu bacikacumu bitwa amanywa n'ijoro, bagize ubwoba, barahahamutse. Ahubwo ikibazo dukwiye kwibaza ni ukwibaza tutese
iriya leta ibeshya ko yatabaye yahagaritse jenoside. wakwibaza ese koko yahagaritse jenoside? ikindi twakomeje kuvuga no kwibanda mu bugome bukomeye bwo gufata amagufa y'imiryango yacu bakayamanika. biriya nayo ni trauma bakomeje gutrokirisha abacikacumu, ari no kubereka ko ntacyo bavuze n'abishwe ntacyo bavuze imbere yabo. dukomeje gusakuza ibi byose birimo gukorwa, ni ukuvuga ngo noneho ntabwo bakihishira na bya bindi babeshya, bari ku mugaragaro noneho kwica ku mugaragaro no kuboha abacikacumu no guhimba ibinyoma bitagize ahantu bihagaze. ahubwo nagira ngo muri make baze ese ubu abatutsi bibwira ngo bafite ubutegetsi, bafite leta, barabufite koko? bica abahutu bakabona barapfa babiga bagaceceka, bahuka abatutsi bakahuka n'abacikacumu iyo ngoma yubakiyeho bagaceceka. ese amaherezo ni ayahe? bazaceceka bageze ryari? babona ko ubu bakwiye guhaguruka bakarwanya iriya ngoma ku mugaragaro, mu by'ukuri ko nta gisigaye n'ubundi ntaho bari. biruka ko noneho babica banavuga banerekana ibitagenda. nshimire cyane uriya mwari Kanezira yareruye avuga ibitagenda, anavuga ko yemera no kuzabiza. ariko biranze biragaragaye, ibyo yavuze byose biragaragaye, bimugaragayeho. ibi barimo bamukorera ni ibyo yari yemeye ko azabona izo ngaruka, ariko byibuze yagaragaje iriya ntitwiri ideke ikinyoma cyo kubeshya ngo yakijije abacikacumu, ngo yakijije abatutsi, ngo badahari Kagame na FPR ye badahari ngo abatutsi basha, ni mu binyoma. ngo Kizito bakunze bamukunze bavuga ngo yashakaga gusanga FPR. ese waba uva mu bantu bagukijije ugasanga uwo bita ko bakwishe, icyo kikaba atari ikinyoma? naho Joseph ikibazo warumvajije ndagira ngo gusubize ku ibuka nibaho n'iriya miryango wumva bita imiryango y'abacikacumu ntabwo ibaho, kuko ntabwo bakuma kubica kuriya ngo baceceke. nawe urabyumva Joseph, ibi tuvuga bakagombye kuba basakuza, bagiye no mu mihanda bakigaragambya bakamagana ibi bikorwa by'urukozasoni biteye, ariko baratinya, baravuga bati tujye mu mihanda baraturasa. murakoze Joseph. ndagushimiye cyane Jonathan, ndagushimiye Sixbert. niba uriho unyumva, nagira ngo muri kino kiganiro hari ibyo wavuze, hari ibyo Jonathan Musonera avuze mbere wenda yo kugira ngo tugire ikindi tusimbukiraho, ufata ijambo niba hari akantu waba wibagiwe wenda ube wakavuga. ijambo ni ryawe Sixbert. murakoze bwana Joseph Ngarambe. ndagira ngo nshime Musonera ku magambo avuze ku isesengura akoze rikomeye cyane kandi rigaragaza mu by'ukuri ukuntu leta ya Paul Kagame, leta ya FPR-DMI yubakiye ku kinyoma, ikaba ari ikikoresha kugira ngo iyobore igihugu ikandamize abanyarwanda, ku buryo mbere iyo leta koko yajyaga ishyira imbere ikintu cy'uko yahagaritse jenoside yakorerwaga ubwoko bw'abatutsi, bikavuga ko yakijije abatutsi nyine ngo bakize abahutu bashaka kubarimbura bakabamara. nyuma iza kugera n'ubwo yahuka mu batutsi. icyo rero kiracyakomeza n'ubu ngubu, ku buryo ibiriho ni bya bindi abantu bavugaga muri za 90 na kangahe, muri za 97 na 7 n'umunani n'icyenda, byabaga ku bandi, cyane cyane icyo gihe byabaga ku bahutu. abantu bakavuga bati kuko ubwo ari abahutu buriya ni ukuri. none mu myaka yashize byageze mu batutsi, bigera mu bantu banafashije na Kagame gufata leta, banamufashije gufata mbese kwicaza ubutegetsi bwe,
bose bagenda babagerekaho ibintu byose bibonetse. Ingarutse rero kuri ariya majwi ariho ahererekanywa, amajwi mu by'ukuri polisi cyangwa se na za DMI bigaragara ko zari zikeneye gushyira hanze kugira ngo zise naho zibwira abanyarwanda cyane cyane b'abacikacumu bati muramenye aba ni babi ni abagome, niyo mpamvu bagiye kubambwa, ni abagome. Noneho bagatangaza ariya majwi kugira ngo berekane ko ari abantu babi, umuntu wese akwiye kwitandukanya nabo kugira ngo nibanabambwa aho kugira n'ubaririye. Niyo mpamvu ayo majwi yatangajwe nyuma y'uko nyine babafashe kuriya, kugira ngo base n'abasobanura icyo kintu. Ariko nanone hakaba harimo n'ikindi cyerekana yuko kibwira n'abandi banyarwanda n'abari muri FPR bati muramenye, uwagira uwavugana nawe wese tuba dukurikira. Ndetse no muri ayo majwi hari n'aho bavuga ngo dore ko nta n'ikiba muri iki gihugu batamenya. Mu by'ukuri harimo ubutumwa bwinshi cyane umuntu yasesengura akagenda abona ko ni ukwerekana ubwo buhangange bwabo bw'uko ikibaye mu gihugu cyose baba bakizi, ko bajya mu buzima bwa buri wese aho bashakiye bagakoramo n'icyo bashatse buri gihe, kugira ngo bumvishe abantu bose ko bari munsi y'ijuru, kandi ko ijuru ari FPR-DMI ishobora kurifunga cyangwa ikarifungura aho ishakiye. Ngicyo ikindi mbonamo mu by'ukuri kigaragaza ko hakubitwa cyangwa habambwa umuryango cyangwa hatotezwa umuryango wa Paul Rwigara, ubutumwa burimo hariya burareba buri munyarwanda wese, burareba umunyarwanda wese icyo yaba ari cyo cyose, niyo yaba ari umwe mu bashinze FPR Inkotanyi cyangwa se ari umwe mu bicaje FPR Inkotanyi kuri buriya butegetsi. Kuko harimo icyo kintu cyo kuvugamo n'abantu nka ba Kabarebe bakiri mu butegetsi, bakiri muri leta kandi bakomeyemo, nabo bakanuganurwa, bakaba baca n'amarenga ku bandi bantu. Ni ya mayire yo kugira ngo n'uwaba arimo muri ubwo butegetsi ajegajege yumve ko nawe nyine ashobora gukubitwa n'inkuba igihe icyo ari cyo cyose. Hakabamo n'icyo kintu nyine cyo kumvikanisha ko nta kiba mu gihugu batazi, ko amajwi k'uwavuze uwo ari we wese ko ibyo yavuze babifite, ko n'uwitsamuye ko babizi icyo ari cyo cyose. Icyo rero ntaho gitaniye na bya bindi byajyaga bikorwa n'ubutegetsi bw'icyamamare mu buhotozi, icyamamare mu kwica Adolf Hitler wari mu Budage muri za 40 kugeza muri za 45. Uwo nawe yari afite DMI ye yakoraga ityo, yumvisha abantu bose ko nta kintu na kimwe gishobora kuba mu Budage atazi. Kimwe n'uko byanageze n'aho mu bihugu bari barigaruriye naho nyine bumvikanishaga yuko iyo DMI nta kintu na kimwe gishobora kuba itakizi, kandi ko inkuba yabo nyine ikubita aho ishakiye n'igihe ishakiye. Ariko nawe uko iminsi yagiye yicuma, nyine nawe ibyo yari yaragize igihugu cye yarakigize kamenka byinane ntibyatinze. Ni nka bya bindi nyine ko igihugu ngo ugisasira imigozi byageraho kikayiguhambiriza. Na Kagame rero nawe ibyo ariho akora hamwe n'iyo DMI, ntabwo mpamya ko aribwo butegetsi bukomeye cyane ku isi yose, aribwo butegetsi bwabayeho ku isi bukomeye, ntabwo ari buriya. Kandi ubwo bwose bunakomeye kuruta buriya, bwanishe no kurusha buriya. Ubu butegetsi bumeze butyo bwose bugeraho bukavaho, nta mvura igwa ngo ireke guhita. Ndumva aricyo naba nongeyeho Bwana Yozefu. Murakoze. Ndagushimiye cyane muvandimwe Sixbert, dusigaje iminota hafi 10, bityo turagana ku mwanzuro. Nagira ngo ariko tutanzura tutaganiriye ku kintu gikomeye, ni ukuvuga kureba ikihishe inyuma, ahubwo ikiri mu nda mbi cyane, mu nda rwose ingome ya leta y'agatsiko. Muri biriya bariho bacura, mu yandi magambo ntabwo ari uwo muryango wenyine bariho bagira amajanja, hari abandi banyarwanda benshi abariho bavugwa, abo umuntu yakeka wenda n'abo umuntu atakeka. Jonathan rero hari aho rwose bavuga bati turiho turaterwa, bariho bacura imigambi yo gutera igihugu, urabona ari cyo bafite mu mutwe. Gusa rero nubwo clip ntayibonye hano hafi, nzi ko tuyifite neza twigeze kuyikoresha ariko sinyibonye,
aho Diane Rwigara avuga ati rwose ati ntacyo mfana n'ariya mashyaka yo hanze, ati niba ari uko ngo ufite marume uri muri opozisiyo muri RNC rwacyo rwose mpuriyeho nawe, ndetse na data ubwe ataranapfa yarandikiye Kagame ati yarandikiye Kagame ko rwose ntawahuriye n'uwo muramu we niba ari nacyo ariho amuziza. Gusa rero ntabwo ari icyo yamuzizaga ibindi, ariko urabona muri kino gihe bari bashaka kongera kuzura ibintu mu by'ukuri bitari byo by'uko Diane Rwigara ngo akorana no hanze, kandi si we wenyine, urabona ni benshi bari babikorera. Nagira ngo Jonathan rwose mu gusoza kino kiganiro kimwe na mugenzi wacu Sixbert uri bukurikire inyuma yaho, nkubaze ikintu kimwe. ibintu DMI Kagame iri gukora, FPR DMI iri gukora mu manyanga yasanzwe, mu bugome bwayo busanzwe, mu itekinika ryayo ryuje ubugome nyine bubisha, ibi bintu bari bakora, utekereza ko nta sano bifitanye na ba bantu bahoze muri Etat Major ya Kayumba Nyamwasa, bamwe bijyanye abandi bikitwa ko ngo bashimuswe, ariko dufite amakuru y'uko mu by'ukuri nabo bijyanye, abo bose bamaze kujya i Kigali nk'uko tubifitiye amakuru, ntabwo baba bariho bategura ahubwo dosiye yo kugira ngo abo bose badakunzwe n'ingoma y'agatsiko babikize babahimbiye ibintu bijyanye cyane cyane n'intambara, bijyanye no gutera igihugu, bijyanye n'iterabwoba. Aho ibyo bintu ibi bintu aya manyanga, ibintu bahora bahimba buri munsi, bahimbira uriya muryango, urumva bidafitanye isano Jonathan? Urakoze muvandimwe Joseph, rwose ubajije ikibazo cyiza cyane. Iyo ukurikiye ikinamico ry'amajwi bashyize hanze, ibyo byose bikubiyemo gute? Bikubiyemo kubera ko hari bariya basirikare bafashwe, abandi bijyanye, bari i Kigali, harimo Major Mfana, hakabamo Kapiteni Apollo Rubagumya, hakabamo na Rwarinda batwaye ejo bundi. Hari n'abasirikare bafashwe mu gihugu imbere bamaze iminsi bafunze, harimo n'abandi baturage bafashe bafunze, harimo n'abayobozi ba FPU mu Rwanda. Ibyo byose bagiye kubihuza na biriya bavuze ngo hari umutwe w'igisirikare cyangwa urwanya leta bakorana. Ugiye kubona ko bagiye kubihuza ingabo opozisiyo cyangwa ejo uzaba wumva babihuje na FPR cyangwa se imitwe ifite intwaro cyangwa se n'amashyaka ya politiki adafite intwaro, kugira ngo buzuze dosiye yo gushyira kuri uno muryango. Ibi rero nta n'ikinamico mu by'ukuri bihari, ariko dosiye yo barayirangije, kandi ni uko nguko biteguye. Ejo uzaba wumva ba Majoro Ngubana na ba Rubagumya na Mike Rwarinda bari kuri radiyo bavuga ibyo batumwaga cyangwa se isano zifitanye na Diane n'umuryango. Ejo uzaba wumva bafatwa abo bo muri FPU, bamwe babavugisha bavuga ko bakoranaga. Uzumva hari abandi basirikare bafunze cyangwa se abo barimo bategura bazaba bamushinga ko bakoranaga. Biriya wavuze ngo abantu bakomeye cyangwa abasirikare bakoranaga amanama, biriya wumva bashyiramo n'akabarebe. Ejo uzaba wumva ibyo byose nibyo bigiye gukurikira, kugira ngo noneho dosiye yuzure, babashyire mu rukiko kuba babakatira imyaka bashatse. Noneho ikindi kigaragara ni uko bakoresha iterabwoba rikomeye cyane mu bacikacumu ry'ikinyoma ryo kubabeshya ko nk'uko Musanga Furera bisobanuye mu kanya neza ko ntaho
abacikacumu ntaho bahuriye n'iby'umuryango wo kwa Rwigara, ko iby'umuryango wo kwa Rwigara ari abanzi b'igihugu n'ibyo bakoreye Kizito, bamutegurira ibintu akemera kwishinja ibintu atigeze akora kubera tutire bamukoreye. Ikindi ni uko babeshya nta na rimwe ubona by'uburyo bavuga ko telefone bumvise, ariko WhatsApp ntabwo ubwo bushobozi babufite bwo kumviriza WhatsApp. Ni ugutera ubwoba abantu bakoresha WhatsApp ngo communication zihagarare ngo kubera ko bumviriza WhatsApp. Ibyo ndagira ngo mbwire abanyarwanda batwumva, abenshi barabizi iyo tekinoloji ayo bafite, ubwo bushobozi ntabwo bafite. Wenda telefone isanzwe bashobora kuyumva, ariko ntabwo bafite ubushobozi bwo kumviriza WhatsApp. N'ibihugu by'i Burayi ntabwo bibishobora, cyane ko bamaze igihe banasaba kugira ngo ubwo burenganzira babuhabwe bwo gukurikirana abateroriste bakoresha za WhatsApp. Ibyo rero byose by'iterabwoba ryo kwerekana ko ari ibihangange bashobora gufata uwo ari we wese, ariko n'ubusanzwe uwo bikanze cyangwa baketse cyangwa uwo hagize ukubeshya n'ubundi baramufata bakamuhindura ibinyoma. Abafunzwe bose bazira politike babareka icyaha kimwe. Ikindi cya kabiri ni uko abanyarwanda bakwiye kumenya ko umuntu afite uburenganzira bwo kunenga. Ni iki gituma se habaho ubutegetsi bugomba kuvuga ko ntawabunenga mu makosa bukora, bukigira ibyigomeke, bukica abantu, bugasahura, ukumva ko ntawe ugomba kunenga ibyo bakora. Ubinenza akaba agomba gupfa, bagakora n'amategeko agomba kwica abo bantu banenga ubutegetsi. Ndagira ngo ijwi ryanjye nongere rihagurutse kuri munyarwanda uwo ari we wese wumva cyangwa se ufite ubumuntu, twamagane ibi bintu twivuye inyuma. Kandi nongere bira abatutsi bibeshya ko bafite ingoma ibarengera, bafite ingoma y'umwicanyi, bafite ingoma y'umujura, bafite ingoma y'umugizi wa nabi utagira ubumuntu muri we, ntacyo azira, azica icyo ari cyo cyose kuko n'ubundi akica, ikizamuca imbere cyose akikanga agomba kukica. Tugomba rero guhaguruka tugashaka ingamba zifashe zo kurwanya FPR-DMI na Kagame wayo twivuye. Bwana Musonera, nagira nkunganire wamwunganira ukanasoza 6B. nari numvise uvuga ko hasigaye igihe kigufi cyane rwose. Ubu ni mike cyane sigaye. Yego, numvaga kuri icyo kibazo cy'umuryango wa Rwigara ku giti cyanjye, nyine uretse iryo totezwa kandi rikomeje kandi rigaragaza ko ari umugambi muremure, kuko niyo banatinyuka bakavuga ngo ibyo babifashe muri 2016, ni ukuvuga yuko nyine uwo mutima mutindi, ubwo bugome bwari bugikomeje nyuma y'aho biciye Asinapol, nyuma y'aho bamusenyeye. Ni ukuvuga ko uwo mugambi wari ukomeje. Nagira ngo wenda mvuge akantu gato niruka cyane. Nabonye uyu munsi n'indi nkuru icicikana yuko inzu ya Rujugiro UTC ko yagurishijwe muri cyamunara miliyari 6 na miliyoni 800. Numvise ko ngo yaguzwe n'abitwa ngo Kigali Investment Company iyobowe n'uwitwa ngo Karangwa Gashabana Paul. Narebye yatanze sheki ngo yo muri banke do Kigali, nyamara nyine ni kwa Kagame. Nkurikije ibyo numvise nuko n'ayo mafaranga ntayafite. Icyo nacyo ni ikibazo gikomeye cyane. Ni bwa bugome bugaragara yuko umuntu wese unenze Kagame cyangwa utavuze rumwe nawe aramutoteza nabi bose n'ibye byose akamusiga ku buce. Ni uwo mutima mutindi ukomeje. Ni nabyo rero ni nawo muriro waka kwa Rwigara Asinapol. Murakoze Bwana Yozefu Ngarambe.